Abana, dusome igitabo. Bizadufasha mu buzima. Mumpe urubuga nsome. Abana, ndabasuhuje cyane, mbahaye ikaze muri uyu mwanya ungana n'iminota 15 ababyeyi babaha ngo musome ibitabo buri munsi. Mubashimire cyane. Gusoma ibitabo nibura iminota 15 kandi buri munsi ni byiza, bituma mumenya gusoma neza kandi vuba, bityo bikaborohera kwiga n'andi masomo. Uyu munsi rero agatabo tugiye gusomera hamwe ni agatabo kari mu cyiciro cya gatatu, kagenewe gusomwa n'abana bimenyereza gusoma, biga mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza. Kitwa "Ishuri Ryanjye". Aka gatabo karimo umuvugo umwe mu yahize iyindi mu marushanwa Yandika Rwanda ya 2017, 2018. Uyu muvugo wanditswe na Niyonzima John. Yanditse uyu muvugo afite imyaka 22, yiga mu mwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye. Nzajya nsoma, ningera hagati mbabaze ibibazo, numve ko ibyo turimo gusoma urimo kubisobanukirwa neza. Kandi nindangiza gusoma, muramfasha dusomere hamwe. Ndagushimiye cyane ko ugiye gutega amatwi nkagusomera, nkakubaza ibibazo ukansubiza, kandi twarangiza tukongera gusomera hamwe mu ijwi riranguruye. Ngaho reka dutangire. Utege amatwi, sibyo? Ishuri Ryanjye. Shuri nkunda, shuri ndata, shuri ndota ijoro n'umunsi, shuri ryiza nzagukunda, wampaye ubwenge ngira agaciro, nkabara neza ngasoma neza, shuri ryiza nzagukunda. Ngaho subiza. Twasomye ngo ishuri ryamuhaye iki? Twasomye ngo ryamuhaye ubwenge agira agaciro. Nanone dukomeze dusome. Uranyigisha ukanjijura, urampumura ukampugura, shuri ryiza nzagukunda. Reka nanone nkubaze. Ni gute mbona ubumenyi? Twasomye ngo uranyigisha ukanjijura. Nanone dukomeze dusome. Igihe niga mporana nawe, ntana nawe nijoro bwije, shuri ryiza nzagukunda, wareze benshi uranabacutsa. Noneho reka nkubaze. Ngo ni ryari atana n'ishuri? Twasomye ngo atana n'ishuri nijoro bwije. Nanone dukomeze dusome. Abarezi bacu warabatoje, shuri ryiza nzagukunda, ubwenge utanga burahebuje, abana twese dusoma neza, shuri ryiza nzagukunda, uwanyereka uwaguhanze namutura urwa Gasabo, namushima nkanamurata, shuri ryiza nzagukunda. None reka nkubaze. Ninde utanga ubwenge buhebuje? Twasomye ngo ubwenge utanga burahebuje. Ishuri riduha ubwenge buhebuje. Nanone dukomeze dusome. Kugira neza biraturanga, imico myiza ikanatubera. Dushimwa twese aho duca hose, shuri ryiza nzagukunda. Nanone reka nkubaze. Ni iki kituranga? Twasomye ngo kugira neza biraturanga. None dukomeze dusome. Ndinda rwose njyane nawe tugane ishuri duhashye ubujiji. Ubujiji bwacu tubute ishyanga, shuri ryiza nzagukunda. Noneho reka nkubaze. Ni gute turwanya ubujiji? Twasomye ngo turwanye ubujiji tugana ishuri. Ngaho noneho dusubiremo uyu muvugo wose tudahagarara. Kandi nawe umfashe dusome mu ijwi riranguruye. Sibyo? Ishuri ryanjye. Shuri nkunda, shuri ndata, shuri ndota ijoro n'umunsi, shuri ryiza nzagukunda. Wampaye ubwenge ngira agaciro, nkabara neza ngasoma neza, shuri ryiza nzagukunda. Uranyigisha ukanjijura, urampumura ukampugura, shuri ryiza nzagukunda. Igihe niga mporana nawe, ntana nawe nijoro bwije, shuri ryiza nzagukunda. Wareze benshi uranabacutsa, abarezi bacu warabatoje, shuri ryiza nzagukunda. Ubwenge utanga burahebuje, abana twese dusoma neza, shuri ryiza nzagukunda. Uwanyereka uwaguhanze namutura urwa Gasabo, namushima nkanamurata, shuri ryiza nzagukunda. Kugira neza biraturanga, imico myiza ikanatubera, dushimwa twese aho duca hose, shuri ryiza nzagukunda. Ndinda rwose njyane nawe tugane ishuri duhashye ubujiji, ubujiji bwacu tubute ishyanga, shuri ryiza nzagukunda. Urakoze cyane gusubiza ibibazo nakubajije. Noneho ngiye kukubwira icyo ukora. Bwira uwo mubana akamaro k'ishuri ryawe. Wakoze cyane gusoma agatabo, kandi ujye usoma buri munsi. Uri umwana mwiza.